Yes, nongeye kubifuriza ibihe byiza cyane abafana ba Rayon Sport on Zandirane TV. Nk'ibisanzwe, ubu twagarutse. Bimeze bite rero? Ubu tugiye kujya muri Rayon Sport. Rutahizamu nyuma y'igihe kirekire arahageze. Nari nababwiye ko rutahizamu mushya muri Rayon Sport uyu munsi ashobora kuhagera, ndababwira n'undi uherereye mu Nzove. Urambaza ngo bimeze bite? Ni Rayon Sport, ni Rayon Sport ikomeye cyane. Ni umukinnyi, ndababwira ahaturuka, imyaka, ndakubwira amatesite yagiye akora ahantu hatandukanye yakomeye cyane, ndakubwira ibitego yatsinze, mbese ido nido k'uyu mukinnyi Abdoulaye Jallow kabisa, umukinnyi ukomeye cyane. Live i Kanombe arageze aho yakabereye rwose, induru ziravuze i Nyarugenge. Ndagira ngo ubwire ngo uyu ni umukinnyi ukomeye cyane, uyu ni umukinnyi ukomeye cyane, mbanze mbikwizeze. Ndaza kubwira ido nido ekipe yakinagamo, umwanya yari iriho, ndetse nkubwire n'ibindi byinshi kuri uyu musore. Urasabwa kuguma hano ugakurikirana iyi nkuru. Nanjye rwose naraye nkurikirana iyi nkuru. Ni umusore wahageze ku isaha y'i saa 6 n'iminota 35 z'umugoroba z'iri joro, z'uyu mugoroba rwose, iri joro tuvugana rwose. Uyu musore rero akaba yaje n'indege ya Kenya Airways kabisa, akaba rwose yaje neza atuje, akaba aje kwatakira ekipe ya Rayon Sport. Reka dutangire, reka ndebe byinshi kuri uyu musore. Ubundi musigare murakanda subscribe, ubundi tuze tumusoze uyu musore rwose. Abafana ba siporo tumwinjize muri club yanyu, turebere hamwe ngo uyu musore aje gufasha iki Rayon Sport, turebe uruhare rwe rwose ashobora gutanga muri ekipe ya Sport, ubundi turebe Rayon Sport amahirwe ishobora no kuzaba ifite ku gikombe cya shampiyona. Urabona ko bimeze neza cyane. Mukande subscribe, ubundi twikomereze. Iyi nkuru iraryoshye mw'abantu mwe, iyi nkuru iraryoshye kuko ni igihe kinini rutahizamu tugategereza bikanga, ariko baravuga ngo anytime byagenda neza. Ubwo reka nze mbabwire byinshi kuri uyu musore. Uyu musore ndaje mbabwire byinshi kuri uyu musore, contact zo zose, profile ye yose. Musigare mukanda subscribe. Reka mbarebere akazi naho gatoya, ubundi mbaye update. Yes, nongeye nagarutse nk'ibisanzwe. Neze ko mwasoje gukanda subscribe, tugende muri Rayon Sport step by step, mbabwira buri kimwe kuri uyu musore. Uyu ni umusore w'imyaka 20 yonyine, imyaka 20. Uraza kwibaza ngo ese imyaka 20 Rayon Sport birasa nkaho yaba izanye zahabu cyangwa se izanye umukinnyi ukomeye cyane. Igihe cyose biba byamukundiye akaba yakwiyadaputa neza muri Rayon Sport, akaba yareponda neza, Rayon Sport yaba ari nka zahabu rwose yifitiye. Uyu ni umusore wakinaga muri shampiyona ya Guinea Bissau. Uyu ni umusore wakinaga muri ekipe yitwa Sporting de Bissau, akaba uyu musore ya ikipe yakinagamo yaratwaye igikombe cya shampiyona saison 2023 2024. Mbese ubwo mu mpeshyi yashije mu kwezi kwa gatandatu, ekipe yakinagamo yatwaye igikombe. Uyu musore rero yatsinze ibitego 15 muri shampiyona ya Guinea Bissau, akaba yaratsinze ibitego bitatu muri Coupe de la Paix cyangwa se mu gikombe cy'igihugu cya Guinea Bissau. Muri iyo saison yagize ibitego 18 muri ekipe ya Sporting de Bissau. Urumva ko ari umusore ufite ikintu yazana ku meza, ni umusore ukomeye cyane. Mbese dushatse kubishyira mu magambo make cyane, uyu musore kandi yakoze amatesite ahantu hatandukanye, yakoze amatesite ahantu hatandukanye, ariko ahandi hantu yakoze test heza cyane muri ekipe ya Sporting de Portugal kabisa. Hariya muri Portugal ni ekipe ikina amarushanwa ya UEFA Champions League, ngira ngo murabizi. Sporting de Portugal, murabizi ko ari ikipe ikomeye cyane. Ngira ngo uyu ni umusore wageze i Nyarugenge, ariko za ndani mfite rwose hari undi musore nari nababwiye, njye nari nababwiye ko mfite amakuru muri Rayon Sport, mbafite amakuru mw'abantu mwe. Za ndani TV mbafite amakuru menshi cyane muri Rayon Sport. Njye nari nababwiye ngo umusore Robin Ngabo bamubwiye ngo wowe uhore wambaye neza, umeze neza, ugize gute, usa neza, amafoto. umeze neza cyane. Ku kibuga cy'indege ushobora kwakira inkuba, intwaro ikomeye cyane. Babwira Delphin ati: "Nawe rwose wowe itunganya, utunganye kamera, urebe ko amafoto waza kuyafotora akaba asa neza." Ibyo nari nabibabwiye abafana ba siporo nyine bafite amakuru za ndani muri Rayon Sport. Ni umuntu wari umaze kuyama mu masaha y'isaa 9 gutyo, arambwira ati: "Rwose uko byagenda kose, bupfe bikire, umwataka aramanuka i Nyarugenge." Ubwo rero uyu mukinnyi, kamabwire ko mu Nzove harimo n'undi mukinnyi za ndani, mu Nzove harimo n'undi mukinnyi Rayon Sport itari yashira amafoto ye hanze. Muraza kumenya ibye kuri uyu wa gatatu, nawe muramenya iby'uyu musore uri mu Nzove. Right, ubwo ni abasore bagera kuri bangahe? Batatu bageze muri Rayon Sport, wakongeraho na Asana Innocent bakaba batatu. Rayon Sport igahita igira gute? Igahita yikomereza deal zayo zo gutwara igikombe, ireba ko yakomeza kwitwara neza muri shampiyona y'u Rwanda. Iyo ni Rayon Sport rero. Rayon Sport ubwo uyu ni umwataka ushobora gukina ku ruhande rw'iburyo, agakina no ku ruhande rw'ibumoso. Skills afite, icyo bita dribbling, ni umusore ukomeye cyane. Muze kugenda murebe highlight. Abudulayi, uyu ni umusore ukomeye cyane wa muntu we, akaba akubutse kutoka Guinea Bissau, akaba rwose yakinaga muri shampiyona kabisa. Uyu ni umukinnyi wakinaga hariya muri Guinea Bissau. Uti rero bimeze bite kugira ngo Rayon Sport imubone rwose? Uyu musore ukiri mutoya, umusore rwose w'imyaka 20, urumva ko aba ari umusore ukiri mutoya utarakura. Murabona ko no mu maso ye, muraza kureba amafoto ye menshi cyane, muraza gusanga ari umusore rwose ugaragara nk'aho akiri mutoya. Iyo umureba, njye nagize ngo ahubwo arasa na Azizi Basane, n'agakwafe ni kimwe. Birashoboka ko nawe rwose anyaruka rwose, birashoboka ko awugurukana. Ariko uyu musore birakiri ko atagomba gukora test muri Rayon Sport, akaza agomba guhita asinya muri Rayon Sport kabisa. Aya mbabwire ngo sinzi ko nta mwanya wo gukora test uhari, kuko Rayon Sport ifite umukino kuri uyu munsi wa kabiri, sinzi ko babona umwanya wo gukoresha test. Reka mbabwire ngo afana ya siporo, iyi yari inkuru ikomeye cyane. Igihe kigera ku byumweru 2 tuvuga amakuru ya Rayon Sport, ariko aho twakabereye, aho twagakoreye inkuru nziza ni iyi ngiyi. Mu nkuru zose twakoze, ngira ngo inkuru yakabaye nziza yaba ari iyi ngiyi ya Rayon Sport. Izindi zose birasa nkaho twabeshyaga. Inkuru nziza ni iyi ngiyi izana umukinnyi asinya muri Rayon Sport. Reka mbaseze, mbabwira ngo amakuru yo nakagaruka, update nyinshi cyane. Nizeye ko mwasoje kwanda subscribe, like, share na comment. Iyi ari breaking news, like zandani muri Rayon Sport, akaba agiye gusinya rutahizamu mushya. Ciao ciao.